Muri iki gihe cy'imvura ni kenshi abantu bibaza bati ese mu rugo nahakesha gute? Abenshi bahita batekereza jardin kuko nicyo gihe cyonyine ikura kandi igakora neza mu buryo bunogeye ijisho. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku buryo bwo gukora ubusitani imbere y'inzu yawe kandi mu buryo bwiza buri muntu wese ugeze iwawe akaba yakwibaza ibanga wakoresheje. Reka nkwibutse gukomeza gukora subscribe ndetse no gusangiza iyi video inshuti n'abavandimwe zibayikenera babashe gusobanukirwa uburyo bwiza bwo gukora ubusitani imbere y'inzu yabo. Hari uburyo ushobora gukora ubusitani bwiza imbere y'inzu yawe cyangwa se ku muryango waba ufite imbuga nini cyangwa ntoya kandi ukabona biryoheye ijisho bitewe n'uburyo ubwo busitani bukoze maze uwinjiye iwawe wese akabona hashimishije nawe akifuza kuba yahita abukora ukabone nubwo yaba yarasanzwe atabukunda. Ushobora gukora ubusitani bw'indabo ziba zikoze nk'ibiti bigufi maze ugakora agaparseri gato kazo ugakoramo umuzenguruko no hagati ukagenda ukoramo udutsiko twegeranye ku buryo buba ari ubusitani buto kandi bwiza kandi iri imbere y'umuryango wawe cyangwa se iruhande rw'inzu yawe umuntu akabona bisa neza. Nkuko ubibona ku mavideo atandukanye uragenda ubibona ko hari uburyo bwinshi bwiza ushobora gukoresha ubu buryo ugakora ubusitani imbere y'inzu yawe waba ufite imbuga nini cyangwa ntoya. Uburyo bwa kabiri wanakora ubusitani bw'indabo ngufi zisanzwe maze ugakora akantu kameze nk'uruziga ugateraho izo ndabo maze ukazikikiza ubwatsi bwa pasiparumu ku buryo imbuga yose ibiteyemo ibyo byatsi maze umuntu akabona bisa neza cyane cyane muri ibi bihe by'imvura. Noneho iyo akavura gatonyangiyemo ubwatsi bukegerana indabo zigashisha umuntu abona ari byiza kurushaho. Ushobora nanone gufata agace gato kegereye inzu ukagateramo indabo z'amabara atandukanye maze ahasigaye hose ukahakora ubwatsi bwa pasiparumu cyangwa ubundi bwoko bw'ibyatsi bukura n'ibube burebure cyane maze umuntu akabona bisa neza kurushaho. Ubu ni bumwe mu buryo ushobora gukoresha noneho umuntu yareba akabona bisa neza kandi bitagusabye akazi kenshi. Ushobora kandi gukora clôture y'urugo twubakishije nk'ibiti by'imitako noneho imbere y'umuryango w'inzu ugakoramo akajardin gato nako gakoze nka clôture ngufi y'indabo z'ibiti maze hasi ukahatera pasiparumu cyangwa ubundi bwoko bw'ibyatsi bikura byegerana kandi bisa neza ku buryo umuntu winjiye mu rugo akanyuraho mbere yo kwinjira mu nzu abona bisa neza. Hari n'abajya bifashisha amabuye cyangwa se ibice by'amatafari ariko nabyo bicunze neza ku buryo umuntu wese ubibonye abona bisa neza yewe hari n'abifashisha umucanga. Wanakora kandi ubusitani imbere y'inzu ubukoze n'akanyatsi ka pasiparumu hasi maze zikaba zikikijwe n'indabo washaka ukanakikizaho n'ibiti byabugenewe nabyo bidakura cyane ariko bigenda bisa neza. Ibi byose umuntu akaba yabireba akabona pasiparumu yawe irasa neza ariko ahantu hakikije ubwatsi bwawe ni byiza kwibuka ko ufite ubushobozi wahasiga karange bikarushaho kuba bikeye umuntu abona bifite isuku. Reka nkwibutse ko ubudasa wall paints zimwe muri serivisi bafite harimo no kugufasha gukora design ndetse bakanagushyiraho ubusitani bugezweho icyo bita modern garden hanyuma bikagenda neza. Wabahamagara kuri 0788789091 cyangwa ukabahamagara kuri 0782 6699 97 bakagufasha. Ariko sinabyo byonyine kuko hari n'imitako ushobora gukoresha mu busitani ukoresheje ibikoresho byo mu rugo bishaje kandi umuntu akabona bisa neza. Dore ko ibikoresho byo mu rugo bitandukanye bijya bisaza abantu bakanabijugunya ariko burya bishobora kuvamo umutako mwiza mu busitani kandi ubusitani bwawe bukaba bufite umwihariko wo kugaragara neza kurusha ubundi. Twikomereje haracyari imitako itandukanye ushobora gukora mu rugo iwawe wifashishije ibikoresho bishaje. Reka duhere nko ku igare. Niba ufite igare ryashaje iwawe igare rishaje ukaba ubona nta kindi kintu warikoresha ushobora kuriterekaho indabo zikagaragara neza kurushaho cyangwa zigakuriraho. Ubu ni uburyo butandukanye turi kugenda tukwereka igare rishaje rishobora kwifashishwa muri jardin kandi rigakora ubusitani bwiza ndetse bukeye umuntu wese yageze iwabo akabona ko ari uburyo butangaje. Ariko kandi turetse n'igare ni kenshi tuba dufite amacupa mu rugo amacupa yaba ya plastike cyangwa se amacupa asanzwe nayo avamo umutako mwiza dore ko aba afite amabara atandukanye wayashinga kutwuma akagaragara nk'ururabyo rw'akataraboneka uri mu busitani bwawe cyangwa se ukagenda uyakikiza muri za pasiparumu zawe mu buryo bugiye butandukanye. Niwitegereza neza aya mashusho aragenda kwereka uburyo amacupa ashobora kwifashishwa mu busitani akagenda arushaho kuba meza yewe hari n'abahitamo kuyasiga amarangi abandi bakayakikizaho imigozi isize amabara abandi bagashyiraho amasaro n'ibindi bishobora gutuma mu busitani bwawe hasa neza. Amasahani n'ibikombe nabyo bishaje bimwe byamenetse
bishobora gukoreshwa mu guteramo indabyo cyangwa se ukaba wabyifashisha nabyo ukora design zitandukanye nk'uko uri kubireba ku mashusho. Bishobora kujya muri jardin bikaba byakora ubusitani bwiza kandi bw'akataraboneka utaguhenze. Wakwifashisha kandi imodoka. Buriya hari abantu baba bafite imodoka byashaje iwabo, nayo buriya ushobora kwiteramo indabyo nziza zikagenda zitondagira zikura gake gake n'ibyatsi bikazamukiramo, umuntu akabona byabaye nk'igikoresho cy'ubugeni kubera ko icyo gice cy'imodoka kiri aho, cyaba igipine, cyaba igice cy'imodoka cyose, cyaba umuryango n'ikindi cyose cyose gikomoka ku modoka gishobora kuvamo ubwiza mu buri jardin yawe. Inkweto nazo ni kimwe n'ibindi bikoresho bishobora kuba bishaje ufite iwawe ukibaza icyo wabikoresha, ariko buriya inkweto zishobora kuvamo imitako myiza mu busitani, mu gihe intebe yashaje nayo wayikoresha mu gutaka ugateramo indabyo zikaba zigaragara neza kurushaho. N'inkweto nazo ni kimwe igikoresho cyose ufite iwawe wakibyazamo umusaruro ugiye ukoresha ubumwe muri ubu buryo turi kugenda tukoreka ku mashusho. Ariko kandi n'umutaka si byiza ko wawujugunya igihe washaje, ahubwo uteramo indabyo ugapfumuramo gato hasi aho amazi azajya anyura agera mu butaka, ugasanga hari ibintu bisa neza cyane by'akataraboneka. Guhanga udushya rero ubone ko no mu gutaka naho byashoboka, ku buryo wakora ubusitani bufite umwihariko utazasanga ahandi hantu hose kandi ukoresheje ibintu bihendutse byashaje wakoreshaga iwawe mu rugo. Ubudasa Wall Paint turahari ku bwanyu kugira ngo tubafashe muri serivisi zose mushobora gukenera zijyanye n'ubusitani, dore ko bo bafite n'uburyo karemano bundi bakoresha bubafasha kugira ngo ubusitani bwanyu bukomere kandi burusheho kuba bwiza. Reka nkwibutse ko Ubudasa Wall Paint bashobora kugukorera design zitandukanye yaba mu nzu cyangwa hanze, n'inama zose wakenera ku bijyanye no gutaka mu rugo bagufasha. Bahamagare kuri 0782 78 991 bagufashe, cyangwa ubahamagare kuri 0782 67 90 97. Niba iki kiganiro wagikunze, sangiza inshuti n'abavandimwe, bakore like ndetse bakore na share, hanyuma iki kiganiro kigere kuri bose.